Nta mugabo ugira amazuru, nyongorera hano. Oya, umva rero, umva, urabizi bya byuma ejo bundi twajyanye? Za mambo se? Za mambo, ya makarito abiri, urumva, hamwe na za ngufu ebyiri na za kiwingo. Vuga gake, vuga gake. Na za nzoga zo mumanura jipo na yewe muntu na cunga nzira na Ikibazo n'indi cyawe udongo. Ntabwo uzi kuvuga gake. Nyine za nzoga zose nari ndi kubwira ngo wa muntu twazihaye yanze kunyishyura. Yanze kukwishyura? Kandi ari kuzicuruza bucece bucece. Urabizi mu gihugu hose baziciye, none bari kuzicuruza bucece bucece. Asigaranye amakarito angahe? Asigaranye ba banyerondo bagenzi ba Bagufatiraho ikihe cyitegererezo? Nanjye nyine w'umuyobozi, hari umugabo wanyibye ipantaro yanjye y'itise, ikoboyi ntiyizaniraga bayibye, itise bayibye, agashati navaraga bakibye. Ubu se ndabahone? Ahubwo nkamwe b'abashyitsi muje muransayidira da. Ese undi hano mu midugudu yanyu mujya mugira ibintu by'amakomite? Hari ibyo twita ishyirahamwe. Nk'iyo iryo shyirahamwe rero ryageze, uba usanga habamo kuguzanya no kugira ute, ugasanga nyine turatera imbere nyine tu, iterambere turarifite, iterambere turarifite. Nta bintu by'inzoga rwose bihari, nta bintu by'inkorano rwose bihari. None se ujya ugira inama aba baturage bawe kugira ibintu by'akarima k'igikoni? Ariko se hano hantu mujya mugira ibintu by'ibiyoga by'ibikorano? Utarajya kure, indyo yuzuye iraboneka, ibintu nyine, Inzoga z'inkorano zo nazo, reka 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 reka. Ibyuma na energy barabiciye. Okay, batubwiye yuko abo turi busange babifite guhera kuri bya bintu ajya bya bintu biba mu masaka nyine. Ibigageze? Ibigage. Reka bakari nkakunda kubiwe. Urwagwa. Mumfashe Ibintu kundi. byinshi nk'ibyo nyine. Baba we Katerine, ariya masaka noneho turayakoresha iki? Oya. Twapangaga. Turabaca amande, ntabwo ari ukuvuga ngo turabimena, kubimena ko turanabimena, ahubwo nyine buri rugo turi bubisangemo turaruca Ariko amande. Muyobora, ntabwo uciye mu ijambo, sorry, uyu mugabo yari yabyibagiwe, nta masaka ari iwacu, reka reka. Aya ari iwacu njyewe ubwo njyewe nari bubone se ibintu bari kubyigizaho ngo bifitiye ubuziranenge, bari kubica. Ariko amasaka Njyewe dufite nkabibika. nayo kunyweramo agakoma. Njye nawe. Mubyeyi, Nacanganyukiwe, nyine mumbabarire. twavuze ngo abo dusanga hano twashyizeho igihano, amafaranga agomba kugira ute, kwishyura. Katerine we, nanjye bari. Umva we, wica umuyobozi mu ijambo, abanza tubwire ikimugenza. Muyobora, ariko dore uyu ni wa Ahubwo umve ikibazo. Nabuze mvuga. Umva, umva we, nta nkubwire gatoya. Uyu ni wa mbona. Umva we, nta mugabo ugira amazuru, nyongorera hano. Oya, umva rero, umva, urabizi bya byuma ejo bundi twajyanye? Za mambo se? Za mambo, ya makarito abiri, urumva, hamwe na za ngufu ebyiri na za kiwingo. Vuga gake, vuga gake. Na za nzoga zo mumanura jipo na yewe muntu na cunga nzira na Ikibazo n'indi cyawe udongo. ntabwo uzi kuvuga gake. Nyine za nzoga zose nari ndi kubwira ngo wa muntu twazihaye yanze kunyishyura. Yanze kukwishyura? Kandi ari kuzicuruza bucece bucece. Urabizi mu gihugu hose baziciye, none bari kuzicuruza bucece bucece. Asigaranye amakarito angahe? Asigaranye ba banyerondo bagenzi banjye bose, ubu bagiye bari kunywa basinze, wumve ngo babuze, umva, habuze n'urinda ku kagari. Genda ubwire serikomanda. Serikomande. Abwire Cyambwire Munyenzara. Chairman. Oya, abwire serikomanda se. Ehe. Shaka kumfata kunda wowe. Kumfata? Ko bahita banjyana kuri Ndabivuga polisi. muri iyi nama njyewe rero yuko Vuga gake. nawe uri igisambo. Vuga gake. Muze, muze, Eh. mugaruke mu nama. Tugende. Twaje, twaje, yewe twaje. Dufite umwanya mutoya. Ubwo rero nk'ibyo twavugaga tugira ati inama yacu irahuriza ku bintu bibiri, twagize abashyitsi, ariko ubwo rero ibyo byabagenzaga byo guca inzoga murabashaka kudufata kunda namwe, ariko rero nyine mugire uko mubigenza, wenda muce ziriya z'ibyuma, ariko akagage mukareka. Mugabo, bamaze gushyiraho itegeko, nta bintu by'ibinyobwa bipfunduye bizongera kuboneka mu bintu by'amarori, ibintu nk'ibyo ngibyo. Buri kintu cyose kiri dessert kizajya kiba gipfundikiye. Ayayayayaya. Guhera kuri ibyo rero uri kuvuga ngo ni ibigage, nimba ari n'ibigage, ibyo byose uri kuvuga byose byaciwe, ahubwo n'urugo turi bubisangemo turaruca amande. Amande atari hasi y'100,000. Amande rwose. None se ariko n'ubu reka nkubaze ko nagusabye urukundo, ubu neza warurunyimye koko? None se mva nkubaze mudugu. Ndakumva. Ugomba kwisubiraho. Inkundo Nyine inkundo uyu mudugudu wanyu urajagaraye. Urajagaraye. Uri hasi, uri hasi. Ariko ku isuku twateye imbere. Nta suku mufite. Ewe, umuntu nsebeje nimbona bihita. Umuntu w'umugabo. Umuntu w'umugabo harya hano haje abandi Reba iyi bayobozi. kanzu ukuntu isa. None njyerekane, reka nkubwire ahubwo ikindi kibazo utanazi. Umuntu nsebeje nimbona bihita. Njyewe nkubwire ikindi kibazo utanaje. Njyewe biranarangiye, ndabivuze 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 ndabivuze. Ibikize ibiki. Umva ukuntu gahunda rero imeze. Iki kigabo mubona iki cya mudugudu cyaranega. Umva dufite, umva papa. Uyu mabyaranega. Umva papa. Uyu mubona. Dufite umwanya mutoya hano, dufite umwanya mutoya hano. Ahubwo mutubwire wenda nk'imbogamizi mubona mu Imbogamizi midugudu yanyu. za mbere tubona. Ehe, munsebye. None Nabangugira. Ariko Vuga imbogamizi. Uyu mbona bita ngiye kumureba nkabona wagira ngo afite ijambo ashaka kugeza. Ijambo narifite. Mwambabariye mukamuha ijambo. Siguri Katerine. Akamukurira koko. Uriya n'umusaza ajya asara akagwa ku ijambo. Mureke Mbona ushaka kuvuga iki? Aka gakobwa ngo kabuze abagabo. Nakurangira umugabo. Mbababwire. Twebwe ntabwo dufite umwanya, sibyo? Kuza hano kwacu ntabwo ari uko twabuze ibyo mukora cyangwa ibyo dukora, kuko dufite imidugudu myinshi tutarajyamo. Ndebera nk'uba bitabiriye ni bakeya pe. Bishatse kuvuga yuko umudugudu wanyu ntabwo nyine wita ku bintu nyine biri hehe mu midugudu yanyu pe, mwisubireho. Ikindi kandi nababajije ngo mufite izihe mbogamizi mufite mu midugudu, mugire vuba kuko turi gushaka kwihuta. Dufite indi midugudu tugiye gucamo. Ikibazo cyawe ufite sha? Ikibazo mfite nuko nabuze. Wabuze umugabo? Bamariye muri gereza. Ese wa mugabo. None mvuga ikintu gito. Uyu muntu ashaka kuba atera umwaku. Atera umwaku. Wa musore wa hano ruguru kwa Ndekezi bahuye ijoro rimwe bwakeye ya Gisheni. Ubwo ngubwo ibyo ni ibiki? Mutubabarire gato twebwe turagiye. Ese muragiye? Ntago nyine ntago murisobanukirwa. Uyu mudugudu ukwiriye kwisubiraho, ahubwo mwakoze kutwakira. Ariko rero twakagombye kugenda mu byubahiro byanyu mugiye turifuza ko mutagaruka. Kuko twumvishe nta cyiza kibagenza. None okay, nababwiye ngo uyu mudugudu wanyu uri hasi, mugombe mwisubireho. Ikintu icyo ari cyo cyose mwigendere. Reka nje mbaherekeze. Reka mbaherekeze, mfite akabanga. Urajya he? Icara aho mufiteho ikibazo kimwe. Ndashaka kukwigaho ubwenge bwawe bugasubira ku gihe. Ariko mu gihe nari nyibakeneye bayobora. Ubugambo Uyu muyobozi ntabwo dukemurira ibibazo byacu twivira ngaha. Namugejejeho ibibazo byanjye bibi. Nta kintu yavuze. Ibibazo byacu. Ubu ni gute mufatiye umuyobozi muzi ko ahubwo se ikibazo ni mwebwe mwatoye cyangwa hano muri za nyine nibyo navuze ngo uyu mudugudu wanyu uri hasi hasi, kuba umuntu uwo ari we wese yitora akavuga ngo arashaka kuyobora. Uretse mbanze nkubwire, njyewe uyu mugabo rwose namugejejeho ibibazo, n'ubundi turaza tukihora turi kubiririmba tuniyikiriza ibintu byose. Reka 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 urane ka kibingo kamuri aha ni he? Aha ni muri Zamburi. Umva umudugudu bya byuma byose na za nzoga zose baciye, dore uyu mugabo niwe wazijyanye. Munkubitire urushikane. Reka nigendere muranyirukane. Oya, ariko muri kuzana ibintu by'ibiti kumubwira njyewe reka inkweto zanjye. Nagaruke.